Itangazo ryo kubika. Umuryango wa Nkuyumuruge Yves wamamaye nka Gacamigani ubajwe no kubamenyesha ko roho yatandukanye n'umubiri. Yaguye mu Busuwisi aho yari yitabiriye inama y'abakire mu isi nk'umuvugizi w'abahanganye n'isari. Icyo yazize ntikiramenyekana kuko iperereza rirakomeje. Bimenyeshejwe Bugingo bajyanaga guhiga mu Kagera, bimenyeshejwe kandi Kiboko bajyanye kwisigira mu Kiguruka. Bimenyeshejwe Mabyogo wamuhaye isabune n'ikanya ngo ajye kwiga yisumbuye nyuma y'ukwezi yaraheze mu rugo. Bimenyeshejwe Rukara wamutije ikarito yo kugangikaho ruguru gato yahoze gare ya Kayonza. Bimenyeshejwe Nyirabarera wakoze byose ngo aticwa n'urushwima rwamumaranye amezi 12. Bimenyeshejwe Kiza, Gasigwa, Crespe, Mutamba, Nikore, Nyakwigendera Alfredi n'abandi batumye yizera ko ejo ari heza bari mu byaro n'imijyi yo mu Rwanda. Mu barebwa n'iri tangazo harimo Rudasingwa wamwisha ahagaze, nako Rudasingwa watumye apfa mbere y'igihe. Misa yo gusabira Nyakwigendera izabera muri Kiliziya yitiriwe Mutagatifu. Baratubabarira tumenye ko agifite akuka, reka tumuha akanya twibwirire. Erega ntabwo ndapfa, reka mvuge nkivugira ntavugishwa, kuko ntavuga kuko ari umwanya wo kuvuga, ahubwo kuko mfite icyo mvuga, bityo mvuge nyambaye yimva mvugiramo, ejo ntazavugirwa ibyo nakivugiye. Kuri uwo munsi nzapfa, mpfuye nsize urw'ikirago cyangwa impanuka, mpagaritse impaka n'impuha, nsinzwe intambara z'imfabusa, nsezeye isi y'abatabona bareba, ntuzandirire nibwo nzaba ntangiye kubaho. Kuri uwo munsi nzapfa, abasore nibasohoka basigasiye isanduku intwaye, ntuzasesa amarira mu maso utekereza ko nkumbuye isi. Oya, nzaba nsoje iby'isi uziye ntashye mu yindi si utazi. Kuri uwo munsi nzapfa, ntuzababare ngo uboroge, si waba w'ababi nzaba ngiye, nzaba mpumutse amaso nsobanukiwe ibyo nabeshywe, nkibara mu babona kandi ndandaswe ntabizi. Kuri uwo munsi nzapfa, nzaba nsanze sogokuru na gisa kibisage ngo dusesengura iby'ibisambo nsize mu isi, nzaba nsezeye isari inzara inzonga, nkasamira abasabitswe no gusenya, bikaba ubusisazi nkazitsembera mu maso. Kuri uwo munsi nzapfa, ntimuzifate mapfubyi cyangwa ngo murire ngo ndapfuye, nzaba mpfuye gipfura ntipfayonza ngo mfukamire ifu nk'umucakara w'igifu, igifaru kirema imfubyi mu ishusho y'ineza. Kuri uwo munsi nzapfa, muri cya kinyoma kirimbuzi cyacuritse umuco ugacuya ngo uciye ajya hacecekerwa, ntimuzansabire imbabazi muzambabarire mu bwanyu. Kandi kuri uwo munsi nimpfa, nimanurwa hasi mu gituro abibitiyo bagatera hitaka amatoni, ntuzaririre abo nsize imusozi, kuko sinzaba ngiye habi ni mu rukundo rudashira. Kandi kuri uwo munsi nimpfa, ntimuzambarire mu bazimu, nzaba nduwazimye mu bazima, aho mu butaka muzantaba roho yanjye ntizahaba, uretse no kutahaba muhumure ntizahacya. Nzatakaza ibibonwa n'amaso nsobanukirwa isi n'isanzure, nzabasiga ntateze bisi, nzabasura mbahisha isura, ndinde nsezera ntabiyeretse. Kuri uwo munsi nimpfa, nimunsigaho mumva ntimuzansezere nk'abansize, burya imva ni agakingo gato cyane gakingirije isi nziza iri inyuma yako. Kandi kuri uwo munsi nimpfa, ni kwa kundi izuba rirenga ntiturire ngo riragiye, rikatwoherereza ukwezi kwarenga tugasekerwa n'umuseke, ni nuko nzaba mvuye mu isi kandi nzaba ngiye mu isi. Ese ahubwo murabyumva? Mbere yuko mpfa reka mbamenera ibanga, cya gihe uboherwa mu mva nibwo roho yawe ibohoka. Urubuto ruboreye mu butaka burya nirwo rubyara ubuzima, kuki wumva bidashoboka ku muntu? Aho rero niho bipfira abapfapfa bikabacanga, bagatunga ibya mirenge, bagahangayika ngo bazapfa, banarya ntibarema kabiri, abandi bakabibisambo ntibasangire ntibanasaranganye, ubwo gusinzira bikabibamba ngo barikanga babahiga, bamwe bakanica ngo baracuma iminsi byahe ko bucya bagapfa. Kuri njye ubwo nimpfa, kwaguhuba muhorana n'iby'ubusa murahona, rwa rwango mwimitse n'ubumuntu mwabuze nirwo rupfu mwapfuye nubwo mbona muhagaze. Umunsi wa nyuma nzafungwa amaso, roho n'amagambo yanjye bizasigara mu isi itagira ahantu n'amasaha, ahataba isahaha n'isahinda, ku isoko y'ubwenge ubu bwamizwe n'ubuhanga. Naho mumva nzaba numva, gusa ntavuga ngo mutumva, nzaba ndaho mbateze amaso, nse kuko mwabuze isoni mugasamara, mugasenya isi ya sogokuruza ngo murarota ijuru rya so mutazi. Yandora undebe undyarya n'izapfuye ibera imfubyi, usigarana ipfunwe nk'umuhemu wihuguje amahwemo, ngo uraharanira ko mpomba byahe ko ntacyo ntunze. Kumwe wabanguraga amatwi uneka nkaguhibanga ukanshyira hanze, ntuzongera kumenya ibyanjye, nyamara ibyawe nzaba mbizi, gusa humura sinzahona ngo nanjye nkuvemo.
napfa mfanye ibifurumba by'ibifaranga cyangwa nkaca nshanya inshenga z'ibiceri, isanduku n'umusaraba ntibizabahende, n'ubundi mbifata nk'umurimbo. Muzahendwe no kwitegura, kuko namwe ni vuba mukaza. Niwumva ijwi rya ambilanse cyangwa itangazo ryo kubika, uzaseke unaririmbe, wishimire ko nduhutse. Amarira yo ntacyo azahindura, n'ubundi murizwa n'ubusa. N'uburyarya bubaboroza, mukishushanya nk'abashinyiriza, nyamara imbere ari ibyishimo. Muzi ko uwo mwanga agiye gushya, kuri njye ntimuzirushye. Niba warankundaga uzabika amarira yawe, ntiyandamiye ndibwa, ntiyandokoye ngwa mu matsa, nubwo ntacyo azamara rwose. Naha nta kidasanzwe naronse uretse kwizengurukaho mpagaze, nkabyukira kurya no kuryama, kwivuza ngo nkire ndware, nanambare bisaze ngura ibindi. Nabuze uburyo mbuzwa ibiryo, mbuze ibiryo mbura uburyo. Mu gihe barya nkaryama, izo ndyarya zakicara ziryongora, iryinyo rikaba ityazo ntyazaho iryinyo. Bega nta cyiza nabonye, nta n'ikibi nabonye, byose kwari ukubaho bigamije kubaho no gupfa. Murabeho.